Ngwahi kaza na shirimva mwe Meta TV ndagushimiye cyane udahama kubana natwe byo mari kwakoze subscribe ndagushimiye cyane gusa nimuri mushya kuri channel cyangwa sutara kora subscribe uyu mwanya nto gucika kugira ngo utazajye cikanwa n'ibiganiro byacu byose nyuma kandi iyi video ni wumva ari kigufashije uze gukanda like ndetse uyisangize nabande wumva yagirira umumaro muri iyi video y'uyu munsi tugiye kurebera hamwe imitungo munani irimo gukiza abantu munsi ku munsi kugira ngo nawe nimuri mu mubare wabo cyangwa subiharanira urushaho kwaguka mu bumenyi no kugira intumbero nshyashya imitungo irimo amoko abiri ariyo mu ndimi z'amahanga bita set and reabilities aseti ni imitungo myiza yinjiriza abantu munsi ku munsi na reabilities ikaba ari imitungo twakwita mibi kugenda itakariza abantu agaciro ibahombya umunsi ku munsi reka twe twivugire ku mitungo myiza irimo gukiza abantu benshi ariyo asset ishobora kubifatika cyangwa sidafatika yongera agaciro buri munsi cyangwa se yinjiza amafaranga kuri koni y'umuntu munsi ku munsi gusa nanone kugira ngo abantu barusheho gukizwa n'iyi mitungo hari ubumenyi bw'ibanze baba bahuguke mu buzima bwabo bwa buri munsi ubumenyi bwa mbere n'ubushingiye ku mibare y'ibanze yibanda kumenya gukoresha ibimenyetso twakwita ko byoroshye nyamara ari ingenzi mu buzima aha twavuga nko guteranya gukuramo gukuba kugabanya ndetse n'abihwanye ibibafasha kumenya kubara igishoro cyangwa se za depenses zitandukanye ndetse n'inyungu ubumenyi bwa kabiri ni ukumenya ahantu hibanze cyangwa se ikintu cy'ingenzi washoramo imari tumenyereye kwitwa deal naho ikintu cya gatatu mu bigize ubumenyi bw'ibanze kugira ngo umuntu arusheho gukira vuba ni ukumenya aho yakura igishoro cyangwa se capital mu gihe cya kane ari ubushake no kugira intego ndetse no kwiyemeza ibi bintu biroroshye ariko niyo wakumva bigoye icy'ingenzi ni ukugira ubushake bityo uzabonera ubushobozi ugatangira business yawe reka noneho nze turebera hamwe imitungo munani irimo gukiza abantu munsi ku munsi kuko bahisemo kuyishoramo imari yabo bana natwe tugerane ku musozo ndagushimiye cyane kandi ngo ayikaze nanone imitungo munani irimo gukiza abantu benshi muri iki gihe wa mbere ni cash ubusanzwe ifaranga rigenda ritakaza agaciro munsi ku munsi nyamara uzatangazwa n'uburyo ufite cash arushaho gukira ku munsi ku munsi aha rero ibanga nta rindi nuko cash ari amafaranga ashobora kuguha vuba na bwangu umutungo wose cyangwa se imari yose yabibonetse ku isoko umuntu ufite cash yabonye umutungo uri ku isoko yifashisha ya mibare twavuze yo guteranya gukuramo gukuba no kugabanya yakumva harimo inyungu agahita atanguranwa mu kugura ya mari kuko abazi neza ko izamwungukira nawe yasanze nta nyungu izavamo arabireka kuko cash zifasha gukemura ibibazo bya buri munsi iri banga uzasanga abakire bose barizi kuko zibafasha kwigarura imitungo y'abakene baza babirukira ngo bafashe gukemura utubazo twa buri munsi dusaba amafaranga gusa nanone icyo ukwiye kuzirikana ni uko kubika kashi igihe kinini atari byiza kuko agenda atakaza agaciro ibanga ni ugushaka icyo yashoramo vuba kugira ngo agenda akungukira buhoro buhoro umutungo wa kabiri mu mitungo munani abantu bari kugenda bashoramo bikabaviramo gukira vuba vuba ubutaka ubutaka muri rusange aho wabuherereye hose iki kintu kigenda gikiza abantu cyane kuko bagenda bazamura buzamura agaciro uko imyaka igenda itambuka ibi byose biterwa n'ubwiyongere bukabije bw'abantu bose bakenera aho gutura no gukorera ubuhinzi n'ubworozi nyamara ubuso bw'ubutaka bwo butiyongera no mu Rwanda ubutaka ni imari ishyushye kuko iyo ubuguze budatinda kwikuba gatatu mu gihe cy'imyaka itatu cyangwa sitanu urugero twaguha tekereza ahantu utuye cyangwa suherereye ukaba waranze kuhagura mu myaka itanu ishize uvuga ngo harahenze none ubu hakaba hari ku inshuro runaka urumva ko wahombye kuko ujya kuhagura ububa wibarira inyungu nyinshi kandi mu gihe gitoya ubutunzi bwa gatatu buri gutuma abantu bakira vuba no gushora mu nzu zikodeshwa cyangwa se zigurishwa arizo mu ndimi z'amahanga bita real estate abashora imari muri iyi domaine bari mu bika bibiri
no kuvuga babona passive income cyangwa se abantu bubatse amazu cyangwa se baguze akabinjiriza mu buryo bw'ubukode nababona active income no kuvuga ko bubaka inzu barangiza bakazigurisha aha turibanda kuri passive income kuko ni wa abantu benshi bari kwibanda muri iki gihe aho babona amafaranga aturutse mu mazu bubatse barangiza bakayakodesha bityo bakinjiza amafaranga mu mudendezo aya mazu yubakwa mu buryo butandukanye nka appartement imidugudu cyangwa se inzu za all in one zo guturamo bene aya mazu akorerwa mu bucuruzi cyangwa se agahindurwa inzu z'ububiko arizo bita warehouse iri shoramari ririzewe kandi ni ryiza kuko ryinjiriza uwarikoza amafaranga buri kwezi bityo yabyitwaramo neza agahinduka umukire umunsi ku munsi umutungo wa kane abantu bari gushoramo bagakira vuba ni ukugura imigabane uburyo bwo kugura imigabane ku isoko ry'imari n'imigabane bugezweho muri iki gihe uburyo bwifashishwa mu kugura imigabane mu kigo cy'imari runaka maze imigabane ikagenda ikura uko ikigo kigenda cyaguka nyiri gushora mu bigo by'imari cyangwa se company agenda abona dividend na wakazongera kuri capital ye bityo akarushaho kugira umugabane munini nabyo bimwongera amahirwe yo kurushaho kunguka umutungo wa gatanu abantu bashoramo ugasanga barakira vuba vuba ni transport cyangwa se ubwikorezi upisi rushaho kuba umudugudu abantu usanga ari uruvunganzoka bashaka gushyikirana ku mpande enye zose z'isi ari nako bakenera uburyo bwo kwideplasa abantu bashora mu mamodoka atwara abantu bagenda bakira umunsi ku munsi kuko usanga bafite clientele nini kandi ihoraho mu bihe byose ishoramari mu bwikorezi bw'imizigo n'abantu yaba ubw'ikirere imihanda mato usanga rifite inyungu ihambaye kuri ba rwiyemezamirimo barishoyemo umutungo wa gatandatu uri gukiza abantu cyane muri iki gihe ni ugushora mu bwenge aho isi igeze n'ikoranabuhanga rihambaye ubwenge ni ikintu gikenewe cyane kuko usanga kampani iyo ari yo yose ikenera umuntu ufite ubwenge n'ubumenyi bwabafasha kuzamura ubukungu bwabo iyo ufite ubwenge buhambaye uzasanga kampani zikurwanira ndetse ziteguye kuguhemba gatubutse ariko zigukoresha ndetse nawe ukaziha ubwenge bwawe gushora mu bwenge ni ikintu cy'ingenzi kuko bigufungurira amarembo ku isoko ry'umurimo maze ubuhanga bwawe bukakugira umuherwe umutungo wa karindwi uri gukiza abantu cyane muri iki gihe nicyo twita digital asset ibihangano bishyirwa mu ikoranabuhanga nk'ibitabo ubugeni content zishyirwa kuri YouTube ibi byose ni bimwe mu birimo gukiza abantu cyane muri iyi minsi icyo usabwa ni ukumenya amakuru y'ukuntu bikorwa n'uko wabitangira bityo kinjira mu ruhando rw'abakire nk'abandi bose umutungo wa munani ari wo wa nyuma twabateguriye ni ukugira audience ikindi kintu cy'ingenzi kirimo gutuma abantu bakira cyane ni audience cyangwa se umubare w'abantu bagukurikira umunsi ku munsi haba kuri radio social media ku masene n'ahandi uburyo bwo kubaka izina ukaba popular bugukurira amahirwe yo kwamamariza abandi bityo ukabaca ikiguzi cyo kwamamaza ukugenda wamamariza benshi nawe ukagenda uzamuka mu ntera vuba vuba urugero twavuga ni nko kuba ufite YouTube channel unyuzaho content zawe zifite abafollowers benshi bitewe n'uko zibanyura ba nyiri companies bazaza ari benshi ngo banyuze ibikorwa byabo n'ibihangano byabo kuri channel yawe kuko baba bizeye ko biri bubonwe n'abantu benshi ubu buryo bugusigira gatubutse kuko mbere y'uko ubamamariza kuri channel yawe bagomba kukwishyura ndagushimiye cyane utahwemye kubana natwe iyi video yagarukaga ku butunzi icumi cyangwa se umunani burimo gutuma abantu bakira cyane kandi byihuse niba wumva hari ukubiyemo ubitwereke muri comment ndetse ukoreshe ya kugira ngo ufashe n'abandi gusobanukirwa n'ababanga y'ubukire Imana ibarinde naho ubutaha
Mm-hmm.